naje gusanga abana b'abakobwa bajya bagira ibibazo byo gusiba amashuri benshi cyane mubare munini cyane wo gusiba ishuri kubera ko ari mu gihe cy'imihango atabasha kubona ariya amafaranga yo kugura agatambaro k'isuku ariko tuzi nka padi umunsi w'ejo rero itariki 11 ni ukuvuga ngo ni umunsi w'umwana w'umukobwa ku isi umwana w'umukobwa agira ibibazo byica camo ariko njyewe weho dufatanije ibyo bibazo twagerageza kubigabanya uyu munsi wa none hari kampani yitwa ngo ni Cosmopadi igukorera udutambaro tw'isuku tuno tubona ngo ni padi ariko two uradukoresha ukatumesa ukazongera ukadukoresha n'agapaki kazamo dutanu ako gapaki kagura 5,000 iyo ukaguriye umwana w'umukobwa ubu umuhaye imyaka igera muri 2 atarongera gusiba ishuri ngo nukubera yabuze padi cyangwa akoresha ibintu by'umwanda bishobora no kumutera izindi ndwara by'ibitambaro utamenya mu gihe ari mu mihango icyo nagusaba rero ni kimwe uko wifite nk'uko mwabibonye n'ubushize uyu munsi ushobora kwitanga amafaranga 5,000 cyangwa se waba ushaka no kugurira abana benshi ugafata n'abana 10 ubwo ni 5,000 ku by'icumi amafaranga ariyo yose wakwitanga twebwe tugura izo padi muri Cosmopadi tukazishyira abana b'abakobwa ngira ngo mwagiye mubibona hirya no hino tuzenguruka tuzitanga turebe ko nta mwana uzongera gusiba ishuri cyangwa umubyeyi ngo yasibye akazi ngo nuko ari mu gihe cy'imihango keneye kuba wakwitanga ukagurira umwana w'umukobwa padi aho hasi hari kode ushobora kwishyuraho ya Cosmopadi cyangwa se nanone ukaba wareba kuri iyo nimero kuba ari hanze y'igihugu iyo nimero ushobora kuba yohereza amafaranga ukanatwandikira ukatubwira ko ari amafaranga yo kugurira umwana padi ubwo padi nizigera ku bana muzabibona kuri YouTube channel yanyu mu gihugu cya South Africa bafite stade nini bya Hatari iyo stade yakira abantu bagera mu 94,000 n'andi 100,000 iyo stade yo muri South Africa bayita ngo ni The FNB Stadium cyangwa se bakayita nanone ngo ni Soccer City iyo stade kugira ngo uzabone abantu bayuzuye ni ibintu biba bigoye cyane ariko mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika hari umuhanzi bamwita ngo ni Chris Brown akimara gutangaza ati mfite konseri ku itariki 11 z'ukwezi kwa 12 ubwo nejo bundi mu kwezi kwa 12 akimara gutangaza ngo mfite konseri kandi izabera muri iyo stade yitwa FNB Stadium yakira 94,000 mu masaha 2 gusa amatike yari amaze gushira ku isoko aho ayo matike yari ari gucururizwa impamvu ni ukubera iki impamvu ni ukubera abategura ibyo birori muri South Africa bitwa ngo ni big concerts ni abahanga cyane mu gutegura ibirori ariko tuvuye kuri ibyo by'abahanga mu gutegura ibirori uyu mugabo Chris Brown ni umuntu ni umugabo cyangwa se umusore ufite igikundiro gihambaye cyane hirya no hino ku isi by'umwihariko igitsina gore kiramukunda cyane hirya no hino ku isi kugeza n'aha turi mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ariko Chris Brown kuba igitsina gore kimukunda kuba yaratangaje ko afite konseri muri stade uyu munsi amatike akaba yarashize mu masaha 2 bagitangazaga amatike arahari yari amaze gushira ya stade nini cyane muri South Africa ariko nubwo uwo mugabo akunzwe n'igitsina gore akunzwe n'abantu benshi hirya no hino igitaramo cye uyu munsi wa none biragoranye kugira ngo kizabe bitewe n'uko muri South Africa abantu batangiye kwigaragambya bavuga bati uyu mugabo ntabwo tumukeneye kaza kuririmba mu gihugu cyacu kuko kuririmba mu gihugu cyacu cya South Africa cyaba ari igisebo n'ikimwaro no kugaragaza ko dushyigikiye ko abagabo bahohotera abagore bakomeza guhabwa ijambo nta rugero rwiza twaba turi gutanga ku bagabo basanzwe bakora ihohoterwa rishingiye ku gitsina mu gihugu cyacu cya South Africa niyo mpamvu uyu munsi wa none abantu bakomeje kwamagana ko icyo gitaramo cyaba muri South Africa uyu mugabo Chris Brown abantu benshi bashobora kuvuga ati ni umwana mwiza dukunda imiziki ye nta kibazo tumubonaho kubera iki bashobora kuba bashaka guhagarika igitaramo cye uyu mugabo Chris Brown aba hanini abari guhagarika igitaramo cye gishaka kigiye kubera muri South Africa nabitwa ngo ni mbega twabyita nk'umuryango uharanira uburenganzira bw'igitsina gore cyangwa se abarwanya ihohoterwa rikorerwa igitsina gore yaba ihohoterwa ryo mu rugo yaba abagabo bakubita abagore yaba abagabo bahohotera bafata ku ngufu abagore ibi byo byaha byose nyine muri rusange ubusanga hari imiryango yagiye ishingwa idaharanira inyungu yo kwamagana ibyo bintu umwe mu miryango rero muri South Africa ni umuryango witwa ngo ni Women for Change uwo muryango niwo wahagurutse urwanya iki gitaramo cya Chris Brown baravuga ati ntabwo dukeneye ko Chris Brown ashobora kuba yaririmba muri South Africa bitewe n'uko uyu mugabo yagiye arangwaho ibyaha byo guhohotera igitsina gore mu bihe bigiye bisanga bitandukanye niyo mpamvu tudakeneye ko aza kuririmba muri South Africa uyu mugabo Chris Brown yega akunzwe n'igitsina gore pe akunzwe n'igitsina gore akunzwe n'abakobwa akunzwe n'abagabo akunzwe n'ingeri zose ku buryo abantu benshi muri South Africa bari no kwamagana uno muryango ubwo witwa ngo ni Women for Change bavuga bati kuba nta mpamvu nimwe yatuma Chris Brown ahagarika igitaramo ngo ni ukubera mwe muri kumwamagana
gusa imyigaragambyo ni myinshi ku buryo bagezaho iyi foundation yitwa ngo ni Women for Change basohora petition basaba abaturage kuyisinyaho ubu ngubu tuvuga namaze gusinya ibihumbi bigera kuri 20 na biruka kuri bari 20 ariko ubwo buri kanya biri kuzamuka bamaze gusinya petition basaba ko iki gitaramo kitazaba ndetse bakoresha hashtag yitwa ngo ducicikishe Chris Brown kuko uyu mugabo nyine bamwita ngo ni umuntu wagiye hohotera igitsina gore ngo bibi bitandukanye abenshi bashobora kuba bazi wenda muri bya bihe Chris Brown yakubitaga Rihanna mu mwaka wa 2009 bikamamara cyane akamwe ubwo yamukubitaga byasaga nabi pe yakubise Rihanna isura arayihinda yagira ubona ko ari ibintu bicyane gusa Chris Brown icyo gihe yemeye amakosa ntabwo wa muntu wavuze ngo ahitaze avuge ngo nagombaga kumukubita byari ngombwa kwa kundi abagabo bihagararaho mu mafoto ya yahise yemera amakosa ye aravuga ati nakubise sheri ndabyemera ndamusaba imbabazi aca bugufi bishoboka byose arabihanirwa kuko icyo gihe Chris Brown bamukatiye imyaka igera muri 5 ariko yayindi bita ngo ni imyaka isubitse n'ibihano nsimbura gifunga agomba gukora ibyo bihano byose arabikora byari bikomeye biremereye cyane ndetse nawe biri mu bintu byamusubije inyuma no kuba uyu munsi wa none akiririmba nuko ari umuntu w'umugabo yakomeje kurwana naho ubundi byasaga aho umuziki warangiye umusore yakomeje aratana ariko yasabye imbabazi igitsina gore muri rusange amakosa yarayemera ndetse nari hana ubwe wakubiswe aravuga ati ndamubabariye birarangira pe ku buryo icyaha cyasaga nkaho cyarangiye gusa ibyo ngibyo nibyo abo muri South Africa bari kugenderaho ariko n'ibindi bihugu byabigendeyeho bo baravuga bati kuba ari hano wakubisera kubabariye cyangwa se waranasabye imbabazi ntabwo bikuraho kuwugeze gukora icyo cyaha abariya barwanira uburenganzira bw'igitsina gore icyo kintu bo bagikoresha ahanini kugira ngo bibere isomo n'abandi bantu bashobora kuba bakwitwaza ngo ni ibyamamare ni abakire bafite amafaranga hari igikundi runaka bafite bakaba bahohotera umuntu uri munsi yabo niyo mpamvu bo babishingiraho na n'uyu munsi wa none bavuga kugira ngo bibe isomo ku bandi bagabo ahanini ntagara uyu nguyu baba bari kurwanya baba bari kugerageza gutanga ubundi butumwa bagendeye ku makosa ya Chris Brown niko abarebera ku ruhande bagenda babibona kuko bagiye kurebera ku muntu ku giti cye ari nayo gusa bashaka guha ubwo butumwa ntabwo Chris Brown baba bari kumugendaho kugira ngo igitaramo kintu cyiza kuba oya baba bari kugira ngo ubutumwa butangwe ikindi South Africa impamvu ubona bahagurutse bari kuvuga ngo iki gitaramo cya Chris Brown ni cyiza kuba uno muryango Women for Change ukomeje kwigaragambya bamagana iki gitaramo no kubera ko buriya South Africa ni igihugu bivugwa ko kibamo ihohoterwa rikorerwa igitsina gore riri ku rwego rwo hejuru buriya ujya wumva n'aho babivuga igitsina gore yahohoteye igitsina gore yahohoteye abakobwa ibintu nk'ibyo ngibyo ukabyumva ukabona baranabirwanya bahita babihana byihuse cyane bikava mu nzira cyangwa se bakabikurikirana muri South Africa ho biri ku rundi rwego rwo hejuru ku buryo nk'abantu bariyo baraza kutubwira muri comment biri ku rwego rwo hejuru raporo zigaragaza ko mu gihugu cya South Africa byibura buri nyuma y'iminota 12 hari umugore ufashwe ku ngufu nibyo bintu kandi bamafata ku manywa isuba riva mbega ihohoterwa rikorerwa igitsina gore rikorwa ku mugaragaro hakaba n'irindi ihohoterwa rikorerwa igitsina gore muri South Africa ahanini bishingiye ko ni abantu bibanze ku muco wabo iriya mico yabo ya gakondo ni imico banze kuva South Africa umuco wabo nyine bawiziritseho cyane kandi hari umuco buriya nubwo umuco tugomba kuwizirika ariko hari ukuntu usanga imico ya kera hari ukuntu yakandamizaga igitsina gore murabizi amakuru y'umuyembo yafite nk'ayo ngayo rero bo bagumye kuri iyo mico cyane ku buryo hari abagabo bagifitiye imyumvire yo kumva ko bagomba gukandamiza igitsina gore niyo mpamvu muri South Africa bisaba ko abaharanira uburenganzira bw'igitsina gore cyangwa se bagomba kurwanya ihohoterwa rikorerwa igitsina gore babikorana umwete wose ushoboka n'imbaraga zose zishoboka kugira ngo batange urugero nimba ari abo bagabo bigishwe nimba ari abahanwa bahanwe nimba ari isomo nk'iri ngiri baritange mu kuba bari kurwanya igitaramo cya Chris Brown ntikibe si uko Chris Brown icyaha yakoze atagisaba imbabazi kitamaze imyaka myinshi cyane urumva ni icyaha cyabaye hafi muri za 2009 ariko baba bagira ngo gusa ngo byongere bikangure abantu batuye muri South Africa mu mutwe kuko South Africa buri nyuma y'iminota 12 ubu kino kiganiro gitangiye hari umuntu umaze gufatwa ku ngufu muri South Africa numva ihohoterwa rikorerwa igitsina gore riri ku rundi rwego uyu muryango uharanira uburenganzira bw'igitsina gore Women for Change babigishije ku rubuga rwabo rwa Twitter baratwitinze baravuga ngo Women for Change turahamagara abategura amakonseri aribo bitwa ngo ni big concerts bateguye no konseri n'abapromota bose muri South Africa ndetse na guverinoma ya South Africa bataginga Home Affairs South Africa bataginga Leon Shrape
ndetse barababwira ngo turabasaba ko mwakugira mugatekereza kuri uyu mwanzuro wo kugira ngo Chris Brown ibyo kuririmba muri South Africa bihagarare igitaramo yarafite Johannesburg itariki 11 z'ukwezi kwa 12 icyo gitaramo nikize kuba ndetse iritangazo ubwo baritangaga hari handitseho ngo mu masaha 48 dusohoye petition bakoresheje hashtag itwa ngo mute Chris Brown bamucecekeshe big bamaze gusinya ibigera abagera mu 2007 ubu tuvugana bamaze ku 2020 bamaze gusinya basaba ko Chris Brown ikonseriye yahagarara ndetse nanone muri South Africa uyu muryango ukomeza utangaza umeze nk'uri kubwira leta n'abaturage bose muri rusange Chris Brown yamaze kuyarya amafaranga yamaze kuyarya amatike yaragurishijwe yarashize we yibereye muri Amerika aratuje ariko muri South Africa ibiri gutangazwa nabindi bari kuvuga bati uyu mugabo kuba yaririmba muri South Africa naramukaririmbye biraza kuba bitanze message yuko abagabo bahohotera igitsina gore bahabwa rugari bashyirwa hejuru bakabaririmba bise gutuma nababagabo bandi muri South Africa bahohotera igitsina gore bavuga bati no Chris Brown icyamara arabikora nkatswe twebwe niyo shusho bari gutanga bagaragaza ariko mu byukuri koko ibyo bintu bigomba guhagarara ndetse bakavuga ati nibwo butumwa muri buze kuba mutanze ku bantu muri South Africa Chris Brown tumubona kuri stage ari kuririmba ni ugushishikariza abandi bagabo bahohotera igitsina gore muri South Africa ko nta kibazo kibirimo ndetse bagakomeza bavuga ati umwaritiste waranzwe n'amateka yo guhohotera igitsina gore no kugikubita none buri hari igihe umuntu ashobora guhohotera igitsina gore atagikubise uyu yagiye guhohotera igitsina gore ubwo yaba mu magambo ariko akarenzaho no kujya mu ngumi cyangwa se no kugikomeretsa bavuga ati uwo muntu ntabwo yakagombye kuza muri South Africa ntabwo yagahawe ifeza ndetse bagakomeza basaba ngo umuntu nk'uyu nguyu wigeze kujyanwa mu nkiko ashinjwa guhohotera igitsina gore ntabwo yakongiwe gutuma ahabwa ikaze mu bantu kugira ngo bamuririmbe bamuserebure mbega bagaragaza ko ari igitangaza bamwishimiye ati ibyo bintu ntabwo byagakwiriye mbega bakagaragaza ko umuntu wigeze kuba yaregwa ihohoterwa rishingiye ku gitsina gore yakagombye gushyirwa inyuma mbega bakamucecekesha mbega akagibwaho mbega niba twabyita nk'umugayo n'umuvumo ku buryo mbega nta muntu uzongera kugusa nk'ubona ko hari icyo ashoboye gukora cyangwa hari igitangaza ashoboye gukora bo ni ryo so niyo shusho bari gutanga hano ndetse bakongera bakavuga ati kuba Chris Brown yaririmba muri South Africa muraza kuba mwebwe nka leta mugaragaje ko kuba umuntu ari icyamamare afite imbaraga ndetse afite n'amafaranga bituma bishobora kuba byasibanganya ibyaha yakoze cyangwa se bigasibanganya n'abantu yarenganije n'ihohoterwa yabakoreye akaba ari ushyirwa hejuru ibyo bikajya hasi ati nta rugero biri buze kuba biri guha abitwazaga ibyo ngibyo ubwamamare y'amafaranga n'imbaraga bagahotera igitsina gore bakagaragaza ko Chris Brown mu gihe yaba ataririmbye bakamagarwa ari ibintu byatuma n'aba bandi bumvaga bafite ubwamamare n'amafaranga n'imbaraga nabo bagira ubwoba bakavuga ati ntituzongere guhohotera igitsina gore tubigende mu gace kuko nabikubwiye rihana yigeze kubabarira Chris Brown ahagana mu mwaka wa 2009 kuko bivugwa ko icyo gihe Chris Brown bamushinjaga gukubita ibipfunsi rihana byo mu isura kumuniga ndetse no kumuruma yanarumye rihana ibyo byose n'ibyaha bamurikaga muri dosiye ye rihana aza kumubabarira aravuga ati nta kibazo na Chris Brown asaba imbabazi yemera amakosa ye pe aciye bugufi cyane Chris Brown ntabwo aricyo cya cyonyine kijyanye n'igitsina gore yaje gushinjwa gusa mu mwaka wa 2012 ahitwa Miami Chris Brown yaje kujya ahantu umugore afata telefone aramukamera bya bindi uri kugenda umuntu akagukamera nta gahunda mufitanye Chris Brown kubera umushinya mwinshi n'uburakari abona uwo mugore ari kumukamera nta gahunda bafitanye Chris Brown umucupuri iyo telefone arangije arayitwara arayimena icyo gihe Chris Brown mu rukiko bamuregaga nanone guhohotera igitsina gore umuntu aragukameye wakavuga ati yinjiriye ariko privacy yanjye nagombaga nanjye kumwambura telefone amashusho arwara arajya kuyakoresha iki ariko icyo gihe byarangiye n'ubundi Chris Brown wakoresheje umujinya ufata telefone y'abandi wanarega umuntu rega utamwatse telefone yo guyimushikuze uyimene Chris Brown icyo gihe bamushinjije icyaha cyo kwiba iyo telefone icyo umugore yamuregaga ati ngiye yananyiba iyi telefone ndetse ananamutaza arambungamira nyir'umvugo kuza akagukusunika akagukurura agatwara telefone yawe icyo gihe bagushinja ngo ni ubujura nyine bukoresheje ingufu icyo gihe Chris Brown bamuciye amande menshi cyane ubwo nabyo icyo ni ikindi cyakiyongera ku mateka ya Chris Brown mu bijyanye no guhohotera igitsina gore ubwo nawe uraza kutubwira uko ubyumva muri comment kuko nimba yari afite uburenganzira bwo kumushikuza iyo telefone gutyo gusa kuri iyo kese yo gushapuza umugore telefone ntabwo bigeze Chris Brown bamukatira ko yahohoteye igitsina gore ahubwo baravuze ngo turakubara nk'aho uri umujura wamwibiye telefone
ubwo icyo giye baguca amafaranga n'amande n'iki, ariko icyo umugore yavugaga ngo yanamutaje yamuhoteye cyo barakirengagije, kuko n'ubundi bavugaga ati uri kumukamera ubundi umubaza iki, yari gufitanye gahunda, basa nkaho babyirengagije gutyo, ariko nabyo n'ubundi bikahita byongera bikagaragaza amahane ya Chris Brown abagomba reka gutuza umugore nimba gufotoye cyangwa umukobwa cyangwa umugabo, hari ukundi wabigenza ariko adashyizemo amahane nayo gucipuza fone, ako nako nakaba kagaragaza ko n'umusore koko akiri umujinya mwinshi cyangwa se ashobora kuba yakora amakosa cyane cyane ku gitsina gore. Mu mwaka wa 2013 a third degree assault case was filed against Brown by a woman in Colorado. He allegedly forcibly ejected a woman from his bus after she refused to give him her phone. Bivuga ko bari muri Las Vegas bari kurya show nyine byashyushye, none uyu mugabo Chris Brown kwa kundi ngo muba muri mu birori byanyu biri prive, uwo mukobwa kuri telefoni kandi telefoni bari bavuze ko zitemewe ko hari umuntu uri buze ko afite telefoni, ni ibyamamare ngo biri guserebura, nta muntu ugomba kwinjira na telefoni ataza kuba kamera, ayo mafitewe yabo akaba yayashyira hanze akayacuruza cyangwa se akaba yabasebya, kandi batangaje ko bagiye kurya show nyine ari ibirori byo kwinezeza, nta muntu ugomba kuba ufite telefoni afata amashusho. Chris Brown nibwo yarabutswe uwo mugore cyangwa se uwo mukobwa afite telefone ari kumukamera, kandi batangaje ko ari ikirori kitemewe mu telefone nyine kwa tundi bakora utuntu ngo tukudushonge n'ubu byamamare bivuga. Icyo gihe Chris Brown aho kugira ngo umukobwa n'ubundi bamwambure telefone neza, yarayimwambuye yarangije amusunikira hasi bamusura nabi cyane. Icyo cyaha nacyo Chris Brown barakimureze ko yahohoteye umugore akamusunika akamugirira nabi. Ubwo nabyo muraza kumbwira uko nabyo mubyumva. Mu mwaka wa 2015 Chris Brown ubwo yari muri PC agiye matuwa bari kuzenguruka baririmba hirya no hino muri Amerika, Chris Brown yabwiye umwe mu bagore bakorana nawe nyine babagore bakorana nawe muri team, aramubwira ati zanatari bwo barimo ababyiri nyeshuro ko harimo aba makeup n'ibiki, abwira umugore ati mpereza telefone yawe ndabona uri gufata amashusho kandi ntago byemewe, zana telefone yawe tuyishyira izabandi zira. Uwo mugore asaye nk'uzu yaza atabishaka cyangwa muri telefone Chris Brown akuremo ayo mashusho uwo mugore yari yafashe Chris Brown yasibe. Chris Brown bivuga ko ngo yasohotse hanze ya bisi arangije kurora wa mugore akaboko amunaga hanze ya bisi, ibyo nabyo ni uguhotera igitsina gore. Ibyo byose rimwe mu byaha bigenda bivuga kuri Chris Brown byagiye bimugaragaraho ngo kubera bigashyirwa mu mateka y'umuntu wagihohotera abagore, ariko icyaha ahanini ibyo bindi byose ngenda nkubwira hari ishusho bifatwamo, ariko icyaha gifatwa mu ishusho nini cyane abanini n'uyu munsi kiba kikigenderwaho ni kiriya cyacyo kuvuga ngo yakubise Rihanna. Mu mwaka wa 2016 kandi nabwo Chris Brown yaje gukubita umugore igipfunsi cyo mu maso, nanone n'umugore uri kumufotora yibereye mu bintu bye byibanga atashaka ko ari umufotora. Uwo mugore akimufotora bivuga ko ngo Chris Brown muri ako karori bari barimo yamukubise igipfunsi cyo mu isura, umva koko yagiye azamuri buriya kuba uri umuntu w'umugabo ukazamura ibi biganza ugatera igipfunsi umugore cyangwa ukamukubita nyine kiba ari ikindi kibazo gikomeye cyane, bisa nabi pe cyangwa se no gukubita rega n'undi mugabo nabyo ni bibi. Mwakagombye kuri ukundi kuntu mubigenza niyo umuntu yaba kwinjira ukundi mwabigenza, cyane ko abatanagukozeho kuko afite telefone gusa, hari ukundi mwabikemura. Chris Brown urumva nyine kuba yakira amahane n'umujinya ikahita arekura ibipfunsi atitaye ngo uyu muntu ni umugore murusha imbaraga cyane kandi n'umusore cyangwa se uyu ni umuntu ushobora kuba ndusha imbaraga ukahita arekura ibipfunsi, ni ibintu byagiye bimugaragaraho cyane. Ibyo byose rero iyo biteranije niyo mpamvu bavuga bati uyu mugabo ntabwo yakagombye kuza kuririmba muri South Africa. Nubwo uyu muryango witwa ngo ni Women for Change wo ukomeje kwamagana Chris Brown muri South Africa, abakobwa n'abagore muri South Africa bo bakomeje gushyigikira Chris Brown, ahubwo bamagana uwo muryango Women for Change bavuga bati muri kutubangamira, ati Chris Brown atinze kugera muri South Africa ngo tukwereke ibintu twikorera. Bamwe bakavuga ati tuzanafata n'inguzanyo, ibyo ni biri ku mbuga nkoranyambaga. Uyu muryango uri kwamaze uvuga ati twamagana no muntu hotel igitsina gore tumwamagane gutya na gutya ntazaririmbe, mu gihe igitsina gore cyinshi muri South Africa cyo ku mbuga nkoranyambaga kiri kwamagana no muryango wo kwamagana Chris Brown. Bamwamagana uyu muryango bavuga bati twebwe dukeneye Chris Brown, ibari bya yakoze yarabihaniwe yabisabiye n'imbabazi, icyo dukeneye ni Chris Brown atahubwo ikindi, tugiye no gutangira gufata inguzanyo ku buryo Chris Brown naze tuzifotozanya nawe. Uyu mugabo Chris Brown kubera kubona ukuntu abakobwa bamukunda cyane ntabwo ari nk'aba basitari bandi umukobwa ashobora kuza akagusaba ifoto mukifotoranya n'ibiki, oya Chris Brown yashyizeho ibiciro. Niyo mpamvu abantu bakobwa uri kumva ari kuvuga ngo turaza gushyiraho turemera dufate n'inguzanyo ariko tubuze guhura na Chris Brown hanze ya show. Chris Brown ahantu ageze
agira ikitwa ngo ni meet and greet n'abafana be ariko buri mufana bahuye umukobwa cyane cyane ubusanga ari bo bishyura amafaranga muri mukobwa ushatse kwifotoranya n'umuhungu wake ariko abakobwa usanga ari bo bishyura ibyo bintu cyane akari bya bindi umuhanzi gacya hariya abahungu abakobwa muze mwifotoranye uha abafana ba wagafotoya Chris Brown yaje kubona ko nuko mu magambo ye bitangaza aravuga ati nkorera abafana banjye abafana banjye rero kuko mbakorera nanjye mbeshejweho namwe nimwe mwakagombye kunkunga ni muri urwo rwego nta mufana nzongera guha ifoto keretse yishyuye amadolari 1000 kugira ngo mudukomeze nyine mukomeze mu nyubake mu ntezi imbere abakobwa rero muri South Africa bose n'abagore bari kwivugira bati ibyo Women for Change bari kuvuga ngo ntabwo bakeneye Chris Brown muri South Africa ahubwo twibwe amagambo nibo twamaganye twebwe Chris Brown naramukageze hano ikintu cya mbere tuzakora ni ukwishyura ayo madolari 1000 kuri buri foto buri mukobwa yishyura idolari 1000 akifotoranya na Chris Brown agacowa gazo wa mufoto wa wakwifuza ko mwifotoza Chris Brown guhetse mwa yaba guteruye yaba ari amafoto ameze nyine kubyo na yabafoto baterurana kuri ba bantu bakoze amakwe wupfa kubushaka iyo foto gusa uraza Chris Brown yaguterura yaguheka yagukikira ukishyura amadolari 1000 kagenda akaza n'undi gutyo gutyo abakobwa muri South Africa biteguye kwishyura amafaranga kugira ngo bifotoranye nawe reka tuze turebe South Africa gusa nanone ni ikintu cyiza bano uno muryango uri gukora no Women for Change muri South Africa wo gukomeza kumera nk'aho bari gukora ubwo bukangura mbaga bwo kongera kwibutsa ko umugabo uhotera igitsina gore akwiye kubihanirwa cyangwa se adakwiye gushyirwa imbere cyane nk'uko nguko kuko nubwo iyi konseri ya Chris Brown yaba kuba byavugishije isi yose muri rusange kuko muri kano kanya kuva batangira kino gikorwa cyo kwamagana Chris Brown ndetse bari no gusinyisha ayo mapetition ku buryo iyi konseri ishobora no kudapfa ishobora no kutaba ishobora kuzapfa ariko byibura ikintu kiza bari gukora ubu imbuga nkoranyambaga zose zo ku isi ziri kuvuga kuri iyi konseri ibitangazamakuru bikomeye ku isi biri kuvuga iyi konseri n'impamvu ishobora guhagarara ko ari uko Chris Brown ari umugabo wohotera igitsina gore bigahita binongera kwibutsa abagabo bose ko guhotera igitsina gore ari bibi mu yandi magambo ni byiza ibyo bari gukora n'abandi bagabo bahita babona rero bakavuga ati nimba Chris Brown bari kumwamagana ari ibintu yakoze imyaka mu mwaka w'2009 cyangwa imyaka myinshi ishize igera mu 10 bivuze ngo cyacyaha ni kibi cyane bikagira abantu bisa nk'aho bikangura mu mutwe nubwo iyi konseri yaba niki ariko hari message iba yatambutse yatambukijwe n'uyu muryango ku buryo hari abantu bayitekerezo bakavuga ati nyamara cyacyaha kiri seriye cyane mushatse mwakitondera kandi Chris Brown ntago icyo ari cyo gihugu cya mbere gusa cyanze karirimbamo kuko Chris Brown guhera mu mwaka w'2009 kuva yakubita Rihanna yaje kugenda yagirwa n'ibihugu byinshi bigiye bitandukanye kugira ngo atakorera konseri konseri yari yateguye gutya konseri bikarangira ipfuye aho twavugamo nk'igihugu cya Canada Canada yigeze kongera Chris Brown gukora konseri kubera kwerera kubera ibi byaha nyine byo guhotera igitsina gore byagiye bimuvugwaho si Canada gusa yagiye nanone avugwa mu gihugu cya New Zealand naho yagiye yo baramwangira nako narwiriwe yinjiramo baravuze ati uyu muntu uhotera igitsina gore narwiye kwinjira hano mu Bwongereza naho nuko byagenze bitaramo byo byagiye bihagarikwa ku buryo kiriya cyaha yakoze cyo gukubita Rihanna ndetse n'ibyo bindi byagiye bikurikira nyuma ariko by'umwihariko kiriya cyo gukubita Rihanna nubwo yagisabiye imbabazi urukiko rukakimuhanira bikarangira ni icyaha cyamuhombeje gisa nk'ikimusubije inyuma na n'uyu munsi kuba uriya musore ukimubona ahagaze aririmba abasha kubyina naho ngaho yari amabuye ubundi ikariyeri yari yarangiye burundu ibihugu byinshi cyane byinshi cyane byagiye bimwagira akaza kubiririmba kandi ubwo hari n'amadiro menshi yitubura hari akazi kenshi ugenda ubura nyine kubera icyo cyasha kikuriho gusa nanone bikaba akandi karusho kuko muri icyo gihe ubwo Chris Brown yakubitaga Rihanna Rihanna yamanajingwaga na Jay-Z hari n'ibindi bintu babakekaho babavugaho hari n'abahwihwisa ko biri mu byatumye Chris Brown akubita Rihanna ko nabyo byari birimo nubwo bavuga ngo Chris Brown ngo ahanini niwe wari uri mu makosa kubera yari ari kwandikira n'umukobwa ariko hari n'izindi nkuru ziza zikavuga ziti Chris Brown yakubise Rihanna n'umujinya mwinshi bitewe n'uko yanatekerezaga ibya Rihanna na Jay-Z nanone bituma Jay-Z icyo cyaha cyongerera uburemere ku buryo byasenga ibyendaga kwica kariyeri ya Chris Brown kuko yakubise Rihanna kandi Rihanna manager yari Jay-Z cyangwa se wakurikiranaga inyungu ze mu by'umuziki nanone ibibaye kuri Chris Brown ni ibibaye nyuma y'uko Chris Brown biri kuvuga ko agiye gusohoka documentaire cyangwa se ni filime nyine ya documentaire ivuga ku bantu Chris Brown asa nkaho yagiye ahohotera ariko we uburyo iyo documentaire yabigaragara ko ngo izabimezemo itandukanye na ziriya documentaire twagiye tubona nk'iri kuvugwa kuri PDD igiye kuzasohoka cyangwa documentaire ivuga kuri R. Kelly yamufungishije mwagiye mubona yagiye igaragaza ibyaha bye cyane ndetse iri mu byongereye uburemere ibyaha bye kugira ngo afungwe iriya yitwaga ngo ni Surviving R. Kelly
Chris Brown nawe nyuma yuko asoje tour yaramaze iminsi bivugo ko zamwinjirije amafaranga menshi cyane yaramaze iminsi ari kuzenguruka hirya no hino mu mashuri agenda aririmba hirya no hino uri umugabo nyuma yuko yaramaze gutuza ageze mu rugo inkuru zatangiye gusohoka ko yagiye gusohoka documentaire igaragaza abantu ubuhamya bw'abantu yagiye ahohotera cyane cyane abo yagiye kubita apana bya bintu byo kuvuga ngo yafashe umuntu ku ngufu yafashe umwana ku ngufu yageze gutuya ahubwo kubera agiye agira ubugomo abo bagiye bakundana yagiye kubita abo batagiye bumvikana yakubise nkabira byose nakubwira gatuwa mutunze kamera akaba yamutera nk'igipfunsi ibyo byose nibyo bizabyiganje muri documentaire ya Chris Brown ku buryo nawe ari kuvuga ati uyu musore nawe nyuma y'ibi byamamare tumaze iminsi tubona biri kugenda bifungwa nawe ushobora gushituka hari ingaruka bimugizeho akaba yashyirwa muri gereza etse ibitangazamakuru byinshi byo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika naho zimbona kare byo byakomezaga bimeze nkaho binishimye bivuga biti ni byiza byibura ko igihugu nka South Africa kiba kigaragaje ko kidashyigikiye na gato ihohoterwa rikorerwa igitsina gore mu gihe muri Amerika yirwa akora amakonseri n'ibindi bihugu yirwa atambagirayo akora amakonseri ati byibura South Africa bitanze urugero rwiza rw'uko kiriya cya kitagomba kwihanganirwa kitagomba gutorerwa ikamutegereza tuze kureba gusa konseri uko byamera kose n'ubundi ni kenshi ngira ngo mujya muyibona ibi byose barabivuga bakabivuga ariko bikarangira konseri ibaye ndetse konseri kanagenda neza hagashya ntago n'ubundi gembo n'ikiri nari uko konseri bikwiye guhagarara ariko byibura iki kintu baba bakoze nacyo ni cyiza cyane cyane cyo kugira ngo bongere bibutse abantu ko ibyaha uyu mugabo yakoze ari ibyaha abantu bakwiye kwirinda bakwiye no kureka ahubwo ku buryo binabaye ngombwa bamwifashisha muri izo konseri zo kugira ngo bazihagarike bakamushyira ari imbere agakangurira abagabo muri South Africa ukuntu icyo cyaha ari kibi akabibabwira akababwira n'ingaruka cyamugezeho cyangwa se akanababwira ingaruka cyabakiraho cyangwa se akanababwira ubundi katari n'umugabo gukora icyaha kiriye nabyo byaba ari byiza cyane kuba yajya imbere ari ahubwo akababwira ububi bwabyo kurusha uko bamwamagana gutya reka tutegereze tuze kureba niba konseri ibuze kuba ariko ubwo bari gusinya petition ari benshi cyane iyi konseri ishobora no guhagarikwa documentaire ivuga kubo Chris Brown yagiye ahohotera n'ibiki byose nayo ngo iri hafi gusohoka niyo muzayibona hakuno nibamara kwishyira hanze ibuka gukora subscribe ndashe twikomereza n'izindi nkuru.